Mwese baduteze amatwi, tunejejwe no kongera kubasuhuza mu izina rya Yesu kandi tunabifuriza n'ibihe byiza. Turagarutse rero mu biganiro byacu aha ni ku buzima butoshye, ijwi ni rya Diogene Bikorimana, tukaba tugira ngo dusubukure kandi dukomeze bya biganiro byacu. Ibiganiro biba bikubiyemo ubumenyi bwinshi bucukumbuye bwiza kandi butugeza kuri byinshi byiza. Mu biganiro bishize rero twavuze ku birebana no kurya ibikenewe byiza ibikwiriye ndetse no kwirinda ibyangiza cyangwa se ibyonona imibiri yacu. Ubwo rero tukazirikana ko imibiri yacu itagizwe n'ibyo turya gusa, ahubwo inagizwe n'ibyo tunywa. Muzi neza ko abakurikirana iby'ubuzima, iby'ubuhanga mu by'ubuzima bwacu batugaragariza neza ko umubiri w'umuntu uba ukeneye amazi menshi cyane, kuko ugizwe ahanini n'amazi. Ni ukuvuga hafi cyangwa se hagati ya 60 kugeza kuri 75% by'uburemere bw'umubiri wose. Ubwo ni ukuvuga umubiri wose muri rusange, ahanini umugabane munini hafi 3/4 wubatswe n'amazi. Ubwo rero kuba wubatswe n'amazi biba bisaba ngo tumenye rero aho akomoka. Ntahandi rero ni mu binyobwa. Mu binyobwa niho ahanini amazi akunze gukomoka, uretse ko no mu biribwa birumvikana barimo, ariko make cyane ugereranije no mu binyobwa. Birasaba rero kumenya ngo none twanywa iki kandi twabinywa ku yihe gahunda. Ibyo rero bikwiriye kunyobwa, ibyo bikwiriye kunyobwa dukwiriye kubimenya, tukamenya na gahunda dukwiriye kubinywaho, ndetse tukamenya n'ibyo dukwiriye kwirinda kugira ngo tumenye neza uko twafata neza imibiri yacu, uko twafata neza ubuzima bwacu tukabusigasira kugira ngo tugire amagara mazima, kugira ngo tugire ubuzima butoshye. Rero ibikenewe rero kunywa ibikenewe, kunywa ibikenewe, ibyo bikenewe ni ibihe, ni ibiki kandi twabikoresha ku yihe gahunda? Ubwo birumvikana ko tugomba kuzabona n'ibidakenewe, ibyo twakunda kwirinda kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze buhagarare neza. Nanone rero ubwo nyine nari mbabwiye nti umubiri w'umuntu uba ukeneye amazi menshi cyane, kuko ahanini nyine hafi ya 60% kugera kuri 75% by'umubiri wose ari amazi. Kutanywa amazi rero, kutanywa amazi bigomba kukugiraho ingaruka byanga byakunda ku buzima bwawe, kuko kutayanywa nyine bitera kunanirwa vuba mu mubiri ndetse no mu bwenge. Ubwo abantu badakunda kunywa amazi bakunda kunanirwa vuba cyangwa se bakagira ubwenge butari kuri gahunda, ku buryo umuntu aba yumva umutwe umurya asa n'uwataye umutwe. Hari akenshi muzakunde kureba, hari igihe nk'abana umwana ashobora kurira, abana bato cyane adashoboye kwivugira, uruhinja cyangwa abandi bana bato bakiri mu kigero gito cyane ashobora kurira cyane, arizwa n'ubusa, yiyenza, yibunza, yenderanya, maze noneho wamuha amazi ukabona umwana aratuje. Ubwo rero ubwenge bwe buba bwari bumaze gusa naho ubushyuha butabuka, noneho rero bukaba bukeneye amazi kugira ngo ubwenge bwe butuze. Rero kutanywa amazi bitera kunanirwa vuba mu mubiri no mu bwenge. Niyo mpamvu muzajya mubona nk'abantu bakunda gukora imirimo yo kuvuga, kubera ko bitwara imbaraga cyane kandi bigatuma umuntu azimiza, atakaza amazi menshi. Ni ukuvuga iyo uri kuvuga kuriya gusohora umwuka, usohora umwuka mwinshi cyane kuruta uko uwinjiza. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ari kuvuga akoresha imbaraga nyinshi cyane, kuko asohora umwuka mwinshi uri hejuru cyane y'uwo yinjiza. Kubera ko rero aba yasohoye umwuka mwinshi, mu mwuka hasohokamo amazi menshi cyane, hasohokamo utuntu nakwita udutonyanga duto cyane, za bulles d'air. Ni ukuvuga ni duto cyane tuba tugenda dusohoka, noneho rero tugasohokana n'amazi. Ayo mazi ubwo ngubwo mu yandi magambo aba ari kugenda atakara, ntabwo aba ari kugenda yinjira. Noneho bigatuma nanone uzimiza amazi menshi, ariko nanone kubera kuri gusohora umwuka mwinshi bituma nanone mu bihaha habamo umwuka muke, maze noneho ubwonko nabwo bukananirwa vuba cyane, kuko mu byo bukeneye harimo umwuka mwiza wa oxygen, hakaba hakenewemo n'amazi. Birasaba rero ngo unywe amazi. Niyo mpamvu muzajya mubona abantu bafata ama discours, imbwirwaruhame nyine cyangwa se discours, abantu bakunda gufata ijambo mu bantu igihe kirekire, muzajya musanga bakunda gukenera kunywa amazi hato na hato. Ntabwo bawuretse ko hari n'abayakunda kubera urwiganwa,
urwiganwa bya bindi bigendanye n'ubusirimu nyine yakabikorera ubusirimu bwe ariko mujye mwibuka ko ubusirimu bugendana n'ubujiji ubwo rero harababikorera icyo ariko nanone ubundi biba bikenewe ko ni umuntu ari kuvuga agomba gufata ijambo agomba kuvuga igihe kinini abakeneye kunywa amazi kenshi gashoboka kugira ngo ubwonko bwe butananirwa cyangwa se umubiri we utananirwa ubwo rero umuntu uzabona ahagaze imbere y'abantu avuga isaha yose ikabirangiye burya ajya kurangiza ya saha yamaze kugwa gacuho cyane mu mubiri ndetse no mu bwenge kuko aba yananiwe cyane aba yatakaje imbaraga nyinshi cyane ndetse n'ubwenge bwananiwe n'ibiha byananiwe bitewe no kuvuga cyane agasohora umwuka mwinshi kuruta uwo yinjiza. Ikindi nanone gikunze kubaho nk'ingaruka yo kutanywa amazi ahagije ni ukutituma neza. Umuntu abantu badakunda kunywa amazi cyane bakunze kugira ikibazo cya constipation, ni ukuvuga kutituma neza, ukaba wakwituma umyanda ikomeye cyane cyangwa se ukaba wakwirenza igihe kinini cyane utituma. Hari abirenze umunsi umwe, hari abirenze ibiri, itatu, itanu, icyumweru, hari n'abirenze ukwezi cyangwa se n'amezi abiri agashira umuntu atari yituma, kandi ibyo biteza akaga gakomeye cyane. Wenda tuzabona turi kuri ingingo yo kutituma neza cyangwa se ikibazo cya constipation. Ikindi kikunze kubaho nanone nk'ingaruka yo kutanywa amazi ahagije ni umutima utera nabi, umutima nawo utera nabi ndetse n'impyiko zigahora zanduye zikananirwa gukura imyanda mu mubiri. Noneho rero umuntu akaba yagira n'ibibazo byo kudasinzira neza, kudasinzira bihagije cyangwa se gukunda kubura ibitotsi bitewe no kutanywa amazi ahagije. Noneho akaba yagira n'ikibazo cy'imitsi ihora ikanyaraye, ugasanga rero ni ibibazo bikomeye cyane. Ikindi gikunze kubaho nk'ingaruka yo kutanywa amazi ahagije ni ukugira amagufwa yorohereye ndetse n'uruhago rw'inkari rukunze kubamo imyanda myinshi. Noneho rero akazaba yazakurizamo no kuba yarwara indwara zitandukanye zirimo nk'ama infection urinaire cyangwa se ibyurizi byo mu myanya yo kwihagarika ndetse n'ibindi n'ibindi. Kutanywa amazi rero bitera ibibazo bikomeye cyane byinshi byinshi tudashobora kurangiza ahangaha ngo tubirondore tubimareyo, ntabwo byashoboka. Ahubwo dukomeje kuri ingingo yacu yo kunywa ibikenewe kandi biboneye byiza, ubwo dukwiriye kugaruka ku mazi tukababwira wenda gahunda nziza yo kuyanywa. Kugira ngo ube wanyoye amazi kuri gahunda nziza, nuko ugomba kubona nibura ibirahuri bibiri mu gitondo ukibyuka cyangwa se mbere yo kubyuka nibyo byiza. Ukabona ibirahuri nibura bibiri, noneho nakumanywa nanone mbere yo kurya hasigaye minota 30 ukabona ibirahuri bibiri, ndetse na nimugoroba nabwo mbere yo kurya hasigaye minota nibura 30, hagati ya 30 na 45 ukabona ibindi birahuri bibiri. Ubwo ni ibirahuri bitandatu, mu yandi magambo ni litiro imwe n'igice. Ubwo rero ubusanzwe umuntu abakeneye litiro zigera kuri 2.5 ku munsi. Ubusanzwe umuntu muzima abakeneye amazi angana na litiro nibura 2.5 ku munsi. Noneho rero ubwo litiro imwe n'igice urayibonera mu mazi uranywa, amazi y'umugezi, amazi mugezi, apana ibindi binyobwa, ntabwo turi kuvuga ibindi binyobwa, ahubwo aya ni amazi, litiro n'igice y'amazi. Noneho indi litiro isigaye ukaza kuyibonera mu bindi binyobwa, kubera ko byo bigomba kunyobwa ku rugero ruri hasi cyane, ruto cyane. Umuntu ntabwo agomba kunywa ibinyobwa yishungerezwa, muri make ugomba kunywa amazi akaba ariyo aba menshi, ibindi binyobwa bikaba bike cyane. Noneho rero ahandi ubonera amazi ni mu biribwa. Ushobora kurya ibyo kurya birimo isosi, bifite isosi cyangwa se isupu, ubwo noneho ukabonera amazi. Ariko n'ibindi biribwa nubwo byaba bikeneye bikomeye, uko biri kose biba birimo amazi ku rugero ruto. Ubwo rero iyo litiro ibonera muri ibyo binyobwa bindi bitari amazi ndetse no mu biribwa uri buze gufata ku magaburo yawe, hanyuma none ukaba wafashe na litiro n'igice y'amazi, ubwo umubiri wawe ukaba wujuje nibura litiro 2.5 ku munsi z'amazi yinjira mu mubiri wawe. Ubwo rero ibindi binyobwa nyine bitari amazi bigomba kunyobwa ari bike cyane nk'uko nabivuze, ariko nanone bikaba atari byiza kunywa nijoro. Kunywa nijoro cyane ntabwo ari byiza, ni ukuvuga ngo yamazi ya nimugoroba biba byiza kuyanywa nibura bitarenze mu masaha 11 za nimugoroba. Noneho bitarenze saa 12 nanone ukaba wafashe igaburo ryawe kugira ngo ubone uko uruhuka amasaha nibura 3 mbere yo kuryama, hanyuma noneho uze kuryama bitarenze mu masaha 2 saa 3 za nimugoroba cyangwa se za nijoro, ubwo ukaba waryamye. Iyo unyoye ibinyobwa byinshi rero nyuma
nimugoroba nyine mu masaha asikira ijoro, ubwo ni ukuvuga nyuma y'amasaha y'amanywa nyine. Iyo unyoye ibinyobwa byinshi bikugiraho ingaruka zikomeye cyane, zishobora kukuviramo n'uburwayi. Ku bantu b'igitsina gore, ku bantu b'igitsina gore bibicira rutangira rutangira, indi itangira inkari nyine ntizipfe gusohoka uko zishakiye. Ubwo rero abantu b'igitsina gore bibicira rutangira, za sphincters zituma inkari zidasohoka, izo sphincters cyangwa se sphincter, izo ngizo zirangirika cyane, zikononekara ku buryo umudamu usanga ashobora kuzakurizamo indwara mbi cyane, umudamu cyangwa se umukobwa, indwara mbi cyane yo kubura feri, none inkari zikajya zisohoka zitagira rutangira nyine. Naho abagabo bo, abagabo bishobora kubatera kurwara prostate, bitewe n'uko ku bantu bazi umubiri w'umuntu, impagarike y'umubiri w'umuntu, muzi neza ko ubundi umuyoboro w'inkari uva mu ruhago usohora inkari hanze. Ku bagabo, uwo muyoboro w'inkari wambukiranya prostate, ni ukuvuga ngo prostate ni akanyama gashinzwe kuboneza iby'imyororokere ku bagabo, kaba kari munsi y'uruhago rw'inkari, niho gatereye munsi y'uruhago rw'inkari. Noneho rero uriya mweya ukura inkari mu ruhago rw'inkari kugira ngo zizasohoke hanze zinyuriye mu myanya ndangagitsina y'inyuma y'umugabo, uwo muyobora rero wambukiranya, unyura muri prostate mo hagati, prostate irawuzengurutse. Noneho rero iyo ukunda kwihagarika cyane, kwihagarika bituma iyo prostate isa naho yikwedura, ikaguka, ikareguka kugira ngo inkari zibone uko zisohoka. Ubwo rero ni banka babandi bajya barwara ugasanga bamushyizemo sonde, ni ukuvuga ngo prostate iba yarabyimbye, none igafunga wa muyoboro w'inkari zikabura aho zisohokera, bigatuma bamushyiramo sonde izagenda ikagera mu ruhago rw'inkari kugira ngo inkari zijye zisohokeramo. Ubwo rero abantu bakunda kunywa nijoro bituma bihagarika kenshi cyane nijoro, noneho bikaba byazabaviramo kuba barwara indwara za prostate. Ako kanyama nyine kaba munsi y'uruhago rw'inkari ku bagabo, kakaba gashinzwe kuboneza cyangwa se gutunganya ibirebana n'imikorere myiza y'imyororokere. Ubwo rero iyo kangiritse, kubyara ndetse n'imibonano y'abashakanye biba birangiye ku mugabo. Abana nabo iyo ukunze kubaha ibinyobwa bya nijoro bibicira ibitotsi, bigatuma badasinzira neza, ubwo imikurire nabo igikuriro kikadindira cyane, ndetse nanone bakaba bakurizamwo bya bibazo nyine abagabo n'abagore bakuze bajya bagira. Ubwo ni ukuvuga gucika feri cyangwa se gucika rutangira ku bagore, ku cyangwa se ku bakobwa, ndetse no kuba bakononekara prostate ku bana b'abahungu ikononekara hakiri kare. Kunywa uri kurya nabyo ni ikibazo. Kunywa uri kurya nabyo bishobora kugutera umubyibuho w'ikirenga, by'umwihariko iyo awo uri kunywa ibinyobwa by'ibinyasukari. Ibinyobwa by'ibinyasukari ukabinywa uri kurya bitera umubyibuho w'ikirenga, ndetse nanone kunywa uri kurya nubwo yaba ari amazi bishobora kukuviramo indwara z'igifu, kuko kibura uko kinoza ibyo kurya bikakirushya, noneho kibikajya bigisaba imbaraga zo kubanza cyakamura cyangwa se cyikamuramo ari amazi mbere yo gutangira kunogereza ibyo kurya wariye. Umunsi rero utanyoye amazi, iyo utanyoye amazi ibyumba bimwe by'ubwonko ntibikora neza, ni ukuvuga ku munsi utanyoye amazi ibyumba bimwe by'ubwonko ntibikora neza kandi wabihata, ari nayo mpamvu bamwe bakunda guhura n'ikibazo cyo kuribwa n'umutwe cyangwa se kunanirwa cyane, ariko noneho wanywa amazi ukumva ibyo bibazo birakemutse birashize. Iyo umugore anywa amazi neza atwite, akayanywa kuri gahunda nziza, nyababyeyi iroga, noneho rero umutima ugatera neza, ndavuga uwo mudamu utwite nyine, intungamubiri nazo zikagera ku mwana bitagoranye cyane, wa mwana uri mu nda, ibiro by'umwana bikaba ku rugero rwiza cyane, mu gihe abyara amavuta n'amazi bigatera ibise, noneho rero umuntu akagira ibise byiza cyane, noneho akabyara nta kibazo, umwana agatambuka neza. Ubwo rero birasaba ko akunda kunywa amazi cyane, kuko abadamu wenda nituba turi kubyiga by'umwihariko tuzababwira ko nk'abadamu badakunda kunywa amazi cyane, bigatuma amazi yo muri nyababyeyi iriya liquide amniotique iba nkeya, y'amazi abaye make cyane, umwana ashobora gukurana ibiro, akuzavukana ibiro by'imurengera byinshi cyane by'indengarugero, ariko nanone byamara kuvuka nyuma yawo agatangira kuyonga. Hanyuma nanone iyo yanyoye, iyo agize liquide amniotique nyinshi cyane, nabyo bishobora kugira ingaruka, ariko reka twikomereze kubera ko atari byo tugambiriye kwiga.
ibindi bitaramazi rero umuntu ashobora kunywa nabyo ushobora kubyibazaho, ibindi bitaramazi ushobora kunywa ni ibiki, bimeze bite cyangwa se bimaze iki mu mubiri w'umuntu, uretse ko nyine nabyo tuzagenda tubigarukaho tureba buri kintu, buri kinyobwa n'akamaro kacyo cyangwa se n'ingaruka mbi zacyo. Ingero twatanga ni nka time, ni ukuvuga twatwatsi bita time, kudushyira mu mazi ukanywa amazi yatwo, utwo ngutwo dutuma ubwonko bukora buri ku gihe cyiza cyane, bushyira ibitime ishyira ubwonko ku gihe, uretse ko ifite n'akandi kamaro mu mubiri w'umuntu nako tuzakabona, birumvikana tuzakabona. Romarayo ya indi bamwe bita ngo ni te mu isoko, niyo mvuga ikunda gukoreshwa mu masoko. Romana rero cyangwa se rosemary, mudarasini, iyi ngiyo itera itoto mu ruhu ndetse no mu ngingo no mu magufwa, kandi ikaba umuti ku ndwara zitandukanye zirimo nk'igifu, umwijima ndetse n'izindi. Nayo tuzayigarukaho tunayivugeho kuko twanayivuzeho cyane, hari ibiganiro bitandukanye biri muri kuri icano ubuzima butoshye. Ubwo uzandike mu nyine romarin cyangwa se rosemary uzabibona, ahangaha hariho ibiganiro twatanzeho. Tangawizi nayo rero, tangawizi cyangwa se ginger cyangwa se gingembre, iyi tangawizi nayo ituma umutima utera neza, nayo tuzayigarukaho. Kandi noneho abantu bakunda kunywa tangawizi, amaraso yinjira neza mu mitsi yumva yo mu ruhu, noneho bigatuma uruhu rukora neza. Naho umutobe wa karoti, umutobe wa karoti wo rero cyangwa se uwa onyo w'igitunguru cya onyo cyangwa se wa tungurusumu, uyu mutobe wo abantu bakunda kunywa wabo wa karoti, wa onyo, wa tungurusumu cyangwa se ukaba wabivanga wakora iyo mvange, abantu bakunda kunywa uyu mutobe rero ujya ubarinda ibicurane ndetse no gukonja umubiri muri rusange, ntibakunde gufatwa n'ubukonje mu buryo bworoheje. Naho iyo ukunze kunywa umutobe ukomoka ku nkeri ndetse no ku mizabibu, inzabibu n'inkeri byo byongera amaraso, bikongera amashereka ndetse no kugubwa neza mu bwenge, umuntu akagira ubwenge buri kuri gahunda nziza cyane. Ubwo rero izo zari ingero z'ibinyobwa bimwe na bimwe dushobora gukunda kwibandaho, dushobora kunywa bikatugirira neza, tuzajya tugenda tubigarukaho kimwe kimwe. Kandi nanone tunabona na bimwe mu binyobwa ushobora kunywa bikakugirira nabi, bikonona umubiri wawe ugakora nabi. Rero turabashimiye kuba mwadukurikiye, kandi abaryohewe n'iki kiganiro, abo cyateye amatsiko ndetse n'ubwuzu, abo cyaryohe rero mukore subscribe niba mutarayikora, mwiyandikishe cyangwa se mukore abonnement, mukore hariya kuri sabone cyangwa se subscribe. Ijambo riri ahagana iburyo bwa video yawe uri kureba imbere yawe, riri mu ibara ritukura, kandaho rero wiyandikishe, ukande no kukazogera. Niba kandi ibyo warabirangije, turongera tubibutse ngo ibukwa gukora kuri share cyangwa se partage, ubisangize bagenzi bawe nabo bagire aya mahirwe yo kunguka byinshi bikomotse ku buzima butoshye, kugira ngo bagire ubuzima butoshye. Tukaba rero tubifurije ishya n'ihirwe, mukomeze kubana n'Uwiteka, kandi natwe turi hafi yanyu, turahari, turi kumwe namwe kugira ngo dukomeze ducukumbure ibi bintu, ubumenyi bukomeye cyane, tubukure mu bitabo bitandukanye by'abahanga, tubibagezeho kugira ngo namwe mushobore gufatanyiriza hamwe natwe kwitungira ubuzima bwacu no gusigasira ubuzima bw'abacu. Rero turabashimiye, kandi noneho tubaye tubaragije Uwiteka ku Mana. UBTV, ubuzima butoshye.